Yesu nashimwe bene data nshuti z'umusaraba dusangiye urugendo rujya mu ijuru ndabasuhuje mu izina rya Yesu munyemerera aka kanya dusangira ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rw'Abaheburayo 11:6 haravuze ngo ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza kuko wegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka. Uyu mwanditsi wandikiye Abaheburayo yavuze ku kwizera, yavuze ibintu byinshi ariko urebye ashaka kuvuga uburyo ki ikintu abakera bahuriyeho n'abanone abakera nabo mu gihe cya kera, mu gihe cyo mu isezerano rya kera, nubwo abantu icyo gihe bari Abisiraheli bafite isezerano ry'uko ari uwo kw'Imana yatoranyije, ako ntacyo byamariraga umuntu utizera. Ako kumve neza, Abisiraheli bwari ubwoko bw'Imana, Imana yatoranyije ikabatoranyiriza ikabakora mu mahanga yose nk'uko ibivuga, ikabatoranyiriza igihugu gikwemwe abari bakirimo, ikabajyana muri Egiputa ngo babe benshi baruruke, ariko umuntu utarizeraga muri abo yarapfuye. Hari ugutoranywa hakaba no kwizera. Ikimwe nawe, ikimwe nanjye, kuba uvuga ko uzi Imana ndetse ukaba ukijijwe nk'uko ubuhamya ufite ni bito. Ndashaka kukubwira ko ibyo bintu ni bito, ibyo uvuga ni bito cyane, kuko Bibiliya ivuga mu Baroma ngo n'abisiraheli batizeye ngo yabarimburiye mu nzira. Nta muntu ushobora kubana n'Imana ngo arye iby'Imana atendane n'Imana atayizera. Imana iyo utayizeye urema ikindi kisimbura. Niyo mpamvu ibyaha dukora byose biterwa no kutizera Imana n'imbaraga zayo. Biratangaje uburyo kitubona abantu, iyo urebye abantu ukuntu tumeze, nubwo duseka ababumba ibibumbano ariko usanga umuntu afite ikintu yaba yarabumbye mu mutima we arutisha Imana cyangwa asegereranya n'Imana. Wandikiye Abaheburayo rero yashatse kutubwira ko mbere y'uko Abisiraheli bahamagarwa, mbere yabo hari umuntu wizeye mu gihe kidasanzwe n'uwitwa Abeli. Uwo yarizeye bituma atanga igitambo cy'uti cya Kayini, kandi yabikoze mu gihe se na nyina bari baraguye. Ndashaka kukubwira ko mu gihe nk'iki abantu bagwa babivamo, ntago biguhurwaho bwo kureka kwizera Imana. Ba Nowa ubona ko mu gihe cyabo babayeho mu gihe isi yanduye, ariko Nowa yizeye Imana ivuganye nawe. Si we wenyine, iyo ukomeje ukareba urutonde rwose rw'abatubanjirije usanga abantu Imana igarukaho ifitanye gahunda nabo ari abanyakwizera. Wanitegereza ugasanga umwanditsi w'Abaheburayo yaravuze ngo aramutse ngo avuze ngo iby'intwari za kera ngo ntiyabona habyandika, bishatse kuvuga ko icyo dupfana na Aburahamu duhuriyeho twese ni ukwizera. Uyu mwanditsi aravuze ngo umuntu utizera ntashobora kunezeza Imana, ariko yahereye kuri 11 avuga kwizera icyo ari cyo, ni ukumenya ibyiringiro kudashidikanya ko bitazaba. Niyo mpamvu buriya ibyiringirwa ni iri jambo ry'Imana, kandi Bibiliya itwemera ko tugerageza ibyo twemera ngo tujye kubikora. Natwe tugire kwizera Aburahamu, yari afite kwizera gukomeye. Igihe kirangera imusaba wa Mana, kubera kwizera yari afite arabyemera. Ntabwo nzi ubuzima uri gucamo, ariko niwitegereza urasanga iyo ubuze kwizera gato igikurikiraho ni ugukora icyaha. Ni ukuvuga ko icyaha ni ikimenyetso k'umuntu mu mutima adafite kwizera kwagiye. Niyo mpamvu ubona n'Aburahamu sekuruza w'abizera agendaga agwagwana. Ni ukuvuga ngo turi mu gihe na Yesu abaza ngo ese n'ingaruka yasanga kwizera kukiri mu isi. Ntiyavuze ko azasanga amadenari mu isi, ntiyavuze niba azasanga bakiririmba, yashaka kumenya niba azaza abantu bakimwizera. Ndagira ngo muri ijambo ry'Imana wumvise, Imana igufashe. Nzi nawe kuri muri Strago cyangwa se uri mu mayirabiri,
aho ugeze ukayoberwa iyuva niyujya ariko muri byavuze mu mwijima w'umunzira twizera Imana yemerera ntabwo nzi impamvu Imana zanyije jambo ku buzima bwawe ushaka kwarantwa rugeze ushaka kwicira inzira ariko garukiraho garukiraho nta mahoro y'abanyabyahani kuwiteka avuga Imana iguha umugisha ikuyobora inzira yo gukiranuka kandi ntabwo uzicuza Amen. Tunezerewe, kwishimye, kwishimye